Abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mu gice cy'ubushize Soso yabwiraga Fabiola nyina wa Sugira ukuntu yari amaze iminsi yirinda guhura nawe yumva ko iyo bahura yari kumutuka. Fabiola atishyitse umutima mu nda mwana wanjye. Ikibazo ufite kikuremereye sinacyongeraho ikindi nkubwira nabi. Gihana we nka se wabo wa Rutebuka yamugiraga inama yo kuzahora ashaka inshuti ashingiye ku cyo bazamariranaho gushingira ku nkomoko. Josiane wasabwaga na Neri kumuviraho byihuse watakamba se yaradohorewe cyangwa byaranze. Reka ntangire mwiyumvire. Alo Gafarasi. Bite Sheri Neri? Ni byiza cyane. Utekereje ute ku telefone mu gihe nange nagutekerezaga? Urakibaza ku byanjye ndabe se kandi? Ere gusibye no mu buzima bw'isi no mu bundi buzima tuzakomeza duhuze Sheri. Reka ndumva ari bicika. Sha byari byakugendekeye gute se ninjoro ko ndaguhamagaye ukanyitaba numva utameze neza? Ni umukobwa w'umunyamafuti wari umaze kundakaza. Ubwo se nindi? Kukubwira izina rye ntacyo byakumarira kuko ntabwo umuzi. Hey. Yihaye kwitumira kunyogeza amatasi namubujije amena mata tutekereza nawe. Ayi gadata we. Gafara narakaye. Nuko yaciye bugufi agatakamba bikarangira twiyunze. Naho ubundi nari mpise musaba kumviraho. Nizere ko yemeje kugura andi matasi ariko. Njye iyo mbabariye byose mba mbishoje ntayo namurihishije. Maze anaraye turara tuganira. Oh. Nkunda kuri umunyamutima mwiza udatinda mu makimbirane rero. Urakoze Sheri. Neri. Karame. Nari nkereye kumenya makuru yawe rero urakoze ku mwanya tumaranye. Nawe wagize neza kuko wari umpangayikiye. Ibyo ni ibisanzwe Sheri. Bye rero. Bye. Bizu. Bizu. Hey. Kare wose musoni we. Stare hega farasi we. Niko ye. Ukibaho. Sha. Shika kuri ako gatebe rwose. Eh urakoze. Eh. Ya. Mpesa muso. Ndakumva ye. Umuntu ugiye kwicura ndakanyota se harya bisabira uruhushya ra? Reka uruhushya singombwa. Eh. Sha. Gukora neza rero. Urakoze cyane. Ewe. Ugize neza kwitabira ubutumire bwanjye Samson. Eh byari ngombwa. Ntabwo utinda se. Witeguye kuba mu imbere bazabashaga mu bukwe bwanjye na Neri. Eh? Guhera kuri gahunda yo gusezerana mu mategeko gusaba no mu gihe cyo kwiyakira. Niko bimeze se. Aho niho ngushaka rero. Kandi igisubizo kitwa oya. Ntabwo cyemewe. Ahubwo se oya yaturuka hega farasi muntu wanjye. Igisubizo ni yego. Wa. Shakora hasha. Icyakora ndishimye kuba nyuma yo gutandukana na Josiane ubonye undi mugore. Ariko utinda kumubona gute se ahubwo. Keretse iyo mba ntagira ifaranga. Usigaye ufite amafaranga bigeze aho bivuga ukanabyemera rero. Amafaranga arahari cyane pe. Eh? Aba yaburana abatazi imitwe yo kuyashaka. Kutumye ngira amatsiko yo kureba ubukwe bwawe. Yewe we. Warumva icyo bita gutwika? Karibuye, injira ntihakinze. Wateye dutebe hano hanze sakaba ariho tuganirira. Ariko zuratinye iki Fabio? Ukomeza uze yewe. Ese wiriwe ruvubu? Ewe neza. Ariko wiriwe Fabio. Ngaho mbwira icyo kintu kihutirwa nshakira. Ariko baba. Ese Fabio. Ubwira ufite n'ubwikira. Uritara nicara none utimbwira. Nyirango ari kurabizi ko ntatinda kubera gahunda y'urugendo nawe uzi mfite. Erega byanzuwe neza ubuyigira imahanga. Ahubwo biranatangaje kubona ukibishidikanya. Fabio. Karame. Asengiye kukubeshya kuba ugiye kugenda biramba bashe. Agakada. Bikubabariza iki se kandi? Umva Fabio rara. Nabura kubabara neza kandi ugiye kunsiga mu gihe nari maze kubona imibanire yacu twembi igenda ivamo agatotsi. Yego ye. Buriya rero hari igihe kigera umuntu agafata umwanzuro yirengagije ibindi bintu byinshi. Nyamara ntarirarenga ushatse wahindura icyerekezo kigumira ino. Ibyo bive Mariko. Kugenda byo ngomba kugenda. Gusa nzajya nyuzamo mbasa amakuru yawe n'ay'abana. None se Fabio. Nguteze yombi. Wankundira ngo akubwire ikindi ku mutima. Ko mpari se. Fabio. Ndagusabye umbabarire. Ndicuza byinshi nagukoreye kandi nari mu mwanya wo kukurinda.
uricuza n'ukuri ndicuza kuba naragiye nawe umuryango wawe kandi bitari bikwiriye kuki suri musaba imbabazi ubu uzi ni imyaka yarishize uzi ibyo wakoze ukarenzaho nibitutsi nitesha gaciro iyo niyo mpamvu ncishije make nyine kubwira imyitwarire y'ubugwari umbabarire ubwo se ibyo uvuga bikuye ku mutima ntamanya n'umutima namu wanjye kigikuye ari kugusaba imbabazi umbabarire igihe cyose namaze nguhohotera haba mu magambo imyitwarire ndetse no mu bikorwa papa sugira warambabaje cyane pe narushijeho kwiga ubwo nagukoreye ibyo byose ukanyitura ubuzima sinari kureka kugutabara kandi narabonaga ubuzima bwawe buri mu kaga nubwo tugiye gutandukana rero nzahora nkuzirikanira iyo neza ni byiza ko uteganya kuzabigenza utyo Fabio nta kuntu iki gihano cya burundu mayi wagisubika aho subwo ushatse kuvuga iki umva Fabio ndakwinyize mpobera maze ndebe kuzongera kuntera amavu mu biganza shawa muhindiwe gakwa gakwaye nyagusaza ususoroka nk'igisobane karame mugenganya kugira amahoro amahosura yampaye wa mugomewe ngiye w'umugombe ahubwo siteye uturukaye ukijijwe n'uwo muhini sinkikwegeresha atari byo mbagukuyemo ingoto ngasiga umuhogo wawe urangaye ariko kugeza ubu nturambwira ikibazo ufite ni ikihe mugenzi ubugizi bwa nabi we na bene wanjye mwakoreye abanyabumanzi rero wasanze budahagije none uracyakomeje ese wajye unywa mu cyoramo rugataho karukaho kwanduranya mugenzi yahurande ugasanga nasinze rero ni kuvuze none se kuje untonganya arabona uhuriye nayo ngo tuvuge ko ari cyo twapfuye urancagaye iki koko nta makosa uzi wankoreye we nka mugenga ntayo nzi rwose amakosa wankoreye urayazi gutize wakoresheje ubucakora n'uburyajya wigarurira soso none wamuteye inda karabaye utuki mugenzi ibyo wigizamo nkano mutima wawe urabizi warabikoze ugamije kumwandagaza utaritse nange umubyeyi twembe duhora ko turabajya bumanzi sha mugenzi uzanya ngurundi ariko amahano nkayo nshira sinshobora kuyakora rwose niba soso natwite nta umure nabyo rwose abanyamuhumuro turabazi muzi kwiyambika urugwe ntama muri birura bibi gusa mugenga rero gerageza gutuza reka kuvuga ko waroza abanyamuhumuro atakarabye kandi aribyo ko gutinyuka utega inda umwana ungana n'uwawe soso so umwana ungana n'uwanjye ahubwo n'umwana wanjye mugenga nuko warabigaragaje ariko sugira ngo gukomeza gusubiramo ibinyoma birabihindura ukuri ahubwo se gukomeza kwivuga meza birakugera mwiza uri umunyamuhumuro akabecwe ndetse karoga iyo gakese gashira umunuko mugenga muvandimwe rero ngumuki sinkaba umuvandimwe w'umunyamuhumuro doraho rigeze ese wajyureka kuraho mu mitekerereze ikene nk'iyo yawe koko mugenga ngo ngiye mfite imitekerereze ikene ukanatinyuka ukabivuga koko none se ndike kukubwira ukuri ubu koko ni igihe gishize uracyarebera abantu mu matsinda y'inkomoko aho bose atari abantu ni kubizi ahubwo se uzabimenya ryari ariko uzi ko guhora ubona abandi nk'aho mugomba guhora muhanganya aho gufatanya ari ikibazo gikomeye ubu kunterera umwanditsi niko gufatanya intoza rero ariko ntacyo sha singendaje Jake basumba umaze umwanya kuri intebe se umbabare narindi kumwe n'umukiriya ngufasha iki kutasubiza ubaye iki ndumva ntacyabaye rero ubuzima ari ubutandwe wasanga ari amakuru ntafite nyambiye basi niko haki aya mafoto wa postinga n'ayabandi niyabakobwa nakoreye massage watekereza gute kuya postinga arakini nabi basabiye urusha kandi bose bafite imyaka y'ubukuri Ibyo se bivuga iki ubundi se uyafiteho ikihe kibazo harimo umwana wawe ariko ubundi mu manota yo ku itudi wabonaga umwanya wa kangahe nabonaga umwanya mwiza cyane pe birigadagata ariko kuvuga gutyo ni kweri njewe ntabwo narengaga umwanya wa gatatu ni wa gatatu tututi inyuma ariko uranyitiranya kabisa basi niba ungishe impaka genda uzane bilete yawe tuyigereranye menya ko bilete yawe ihinguti yawe yahita ikunda amatwi ikareba nk'ikibwa gifatiwe mu rwanda rw'inkoko kiba amagi arakini mbira kuvuga byinshi niyambiye ikibazo ufite ku mafoto na postinze nikiye ko nawe irimo reka mbande nkubwire impamvu nkubadize mwanya wabonaga mu ituri niba ufite ubwenge bukora neza aki bisobeka bite ko mu gihe gito gishize uhise wibagirwa icyo wagayiwe ntabwo nakugaye gufungura sawuna n'amasade nta kubyaza umusaruro w'ubwiza bwanjye usilete mpamvu wayo tena manyo ikibazo kiri kuri njye cyangwa kiri kuri wowe ugereka amakosa ku yandi kuki utamenye igikwiye gukorwa ukaba wapostita inda amafoto atari ayanjye ariko urandenganya manyo murenganya gute inda ukoze y'amasi yanjye sasa hari umukobwa n'umwe undi utubwiza igisubizo ni ntawe
ntabwo dewe wagomba gupostinga amafoto y'umuntu uwo ari we wese unyude kuyanjye. Amafoto yawe hari aho mfite basise? Kuki utayafite? Manyoba nawe kwerura ntungore pe. Ninjye ubwoba na cyangwa ahubwo ni wowe. Wowe gerageza kunyumva Manyo. Nagomba kumenyekanisha ibyo nkora ntabwo utayigishye. Bu rero nakoresheje ayo nari mfite. Aki, ndababaye. None si ni ubababaye nkore iki? Nyambiye basi. Nifanyije. Icyo ugomba gukora ndakikubwira. Ngiye kubara gatatu n'ubu tarata bugufi ngo mpenda hende. Wirengere inkurikizi. Mungu wangu. Papa Viki, kureba nabi. Na mahoro? Nabuzwa n'iki kureba nabi n'amafuti y'inega kamera usigaranye? Nakoze iki se kandi mana yanjye? Soso, koko? Koko ikize? Utinyuka wa soso? Uzi ko isi itagira inyiturano koko babivuze ukuri? Ariko se kuko ubuninde mugira nabi wakunteranyijeho. Niko. Karame. Byakuje gute mu mutwe kujya kumbekera kuri songo na guteye inda? Papa Viki, urabizi rwose ko ntakubaho ko kugusebya bene ako kageni. Subwo urabeshya nde? Aya mukuru nawe wa mbere nyumvanye Imana irareba. None mugiye nguvuye hakanuka kanukuza kangira ifundi igira ibivuzo, ibyo yambwiraga yarayabirose. Ibyo bintu papa yabikoze yagututse? Ariko mana yanjye. Uretse ko nihagaze akantenye ugira ngo ntiyarazanywe no kunkura ku isi y'abazima. Urumva ngo uranyandagaza. Papa Viki, wifatanya no kuba narabyawe n'umuntu ugoye nk'uriya. Arakubeshya se ntutwite? Ntabwo ntwite nukuri. Cyangwa ubwo umutego wanga ikinyoma ugize ugushibukana soso? Ntabwo ari byo, ntabwo ntwite Papa Viki. Uvuga ahubwo ko rwubika ngo hari ubu burangiza uko bakabivuze? Uranyihanganira, n'agasimba kari kangiye mu muhogo. Kanukaga nabi. Amwuka kansizemo sinzi ukumvamo. Arewe, soso. Wirinde gukomeza kumbeshya singana nawe. Urumva? Nyamara ni ukuri ntabwo mbeshya. Naba mbeshya se ngo bimarire iki? Ariko iyo ndebye ubona hagati yanjye nawe harimo ikinyuranyo cy'imyaka kingana gute? Ni kinini cyane. Nawe rero ntiwongere gushaka kundagira, ntabwo ndi itungo ryawe. Nkabona usigaye arabaye bakonje arifu. Papa Viki, uri umuntu mukuru ndakubaha. Warakaye, ariko ibintu mvugaho ntabyo nzi. None ubwo numva ushaka kunzamuraho impaka, none ahamvira mu rugo. Ubwo se wabinkora? Gera vuba se nyine. Wa nkozi y'ibibiwe. Papa Viki, ndakwinginze winsaba kuva hano kuko umutima wahagarara. Urabugera se ahubwo? Mbega ubuzima. Koko gakwangezaho nshingwa na mugenga kugutera inda? Nk'aho akajogo kadahagije, nawe ubwawe ukaba ushaka kongereka kundusha ubwenge? Papa Viki. Nibikise. Mbabarira, ugerageze gutuza usubize agatima impembero. Ndakwinginze. Ndatuza ariko nkubonye urenga ubutagaruka munsi y'igisenge cy'inzu yanjye. Gira vuba se nyine. Ariko mana, kuki wemeye ko uyu munsi ubaho koko? Gakwaye, umubyeyi soso yari yariboneye, si ubu koko yaba amusutse hanze? Naho ubutaha. Iki gice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura, wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788 83 16 16, cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira: musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org, cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official, ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro n'amazi, hakimwe insinga z'amahoro uzitangwe. Amahoro y'Imana ho muri hose, nshuti mwese mukurikira urubuga rw'ibitekerezo by'abakunzi ba Musekeweya. Muri uku kwezi kwahariwe ubumwe n'ubudaheranwa bw'Abanyarwanda, dukomeje kugaruka ku butumwa bw'abandika bagira icyo bavuga ku nsanganyamatsiko yatanzwe. Kuri uyu mugoroba turibanda ku cyakorwa ngo dukomeze dusigasire ubumwe n'ubudaheranwa mu gihugu cyacu, ndetse n'ubutumwa Musekeweya yakwibandaho bwatuma iyo ntego igerwaho. Reka duhere ku butumwa bw'umukunzi wa Musekeweya witwa Sami uri Ikibangu, wateruye agira ati: "Mwiriwe neza
na none kandi muraho bari mu beza dukunda amahoro y'Imana nabane namwe mu byukuri kubashimira ntibizigira bicogora kuko bwije nuko bukeye niko mudahwema kutwungura byinshi byiza abamaze kubayoboka bose banyuzwe n'inyigisho zanyu nange ndimo nawe bagezeho ngo agenda mara masahubwa agenda afite igipfunyika cyuzuye byinshi harimo urukundo amahoro ubutwari ikinyabupfura umutekano kwiteza imbere gufashanya n'ibindi ibyo byose bidufasha kubana neza n'abandi nange navuze ko nzabanambaho kuko mwahinduye byinshi kuri nge icyakorwa rero kugira ngo dukomeze gusigasira ubumwe n'ubudaheranwa mu gihugu cyacu nuko buri wese yaba inyangamugayo tukarangwa n'ibikorwa by'ubutwari ndavuga byinshi mwatwigishije nko kubaha gufashanya gukundana gushyira hamwe n'ibindi naho Museke we yayo yakomeza kwibanda ku butumwa bw'urukundo mu bantu maze amahoro agakomeza akaganza mu rwa Gasabo ubundi butumwa bwo buragira buti nongeye kubasuhuza Museke we ya riba ry'amazi afutse buri wese asogongeraho ikitwa icyaka kikayoyoka burundu ni wa mukunzi wanyu Junior Mafiere Emiwigashaki ubahoza ku mutima ibihe byose ngarutse ndati byiza mudahima kutugezaho munsi ku munsi ngira nti mwatubereye urumuri muri kamanywa n'ijoro mu buzima bwa muntu iyo nicaye nkasubiza amasi inyuma nkareba gasozi kiwacu uburyo bari bagatuye babanaga muri za 90 kugira muri 96 nkagiranye no kuva muri 2000 kugira muri 2024 sanga hari icyo kinini mwazibiye kuko mwirukanye ikitwa ishyari se kibi yabibaga mu bantu none u Rwanda ruratemba amata ryohera buri wese mvuze ko mwatubereye ifunguro rinyura umutima sinaba mbeshye aho ntuye banyise Museke we ya kubera guhoranye bakundisha no kwiratira batayumva maze byinshi nakuyemo nkabibabibamo abari bafite umutima winangiye ukagenda ukendera buhoro buhoro kugira ngo dukomeze gusigasira ubumwe n'ubudaheranwa mu gihugu cyacu rero nuko inyigisho zanyu zahora zisakara mu rwatubyaye ndetse no mu mahanga zikagirayo natwe nk'abakunzi banyu tugahora tubari inyuma mu gutanga ubuhamya bw'ibyo twiboneye n'ibyo twiyumviye Museke we yasohoka idakama tubari inyuma n'imukomere uyu mukunzi we atindi François musabye imana ndi kukamonya mu murenge wa Nyarubaka Museke we ya turayishima cyane kuko yafashe ya mbere mu kwigisha ubumwe kwigisha rero ni uguhozaho mukomerezaho natwe duhora dukereye kubumva mukomeze mutwigishe kubabarira mu gihe hari uwahemukiwe no gusaba imbabazi igihe hari uwahemutse kandi mu gihe hari uwahuye n'ikibazo ntagaheranwe n'agahinda cyangwa ngo abyihererane umukunzi witwa Daniel Akorimana uzwi ku izina rya Haji uri Nyagatare mu mudugudu wa Nyange nawe yaranditse ubu yaragize ati muraho bari mu beza mudahima kutwigisha nta Minerva ari mudusabye buri munyarwanda wese agomba kwiyumvamo ubunyarwanda kandi akumva ko ari uw'agaciro kuko bizatuma abasha gusigasira ubumwe n'ubudaheranwa Museke we icyo yakwibandaho ni ugusobanurira abanyarwanda ubudaheranwa icyo ari cyo kuko hari benshi batabisobanukiwe umunywanyi wa Museke we ya uri mu bandika kenshi witwa Sindayigaya Claude wo mu kagari ka Bisenga umurenge wa Rusororo mu kagari ka Gasabo nawe hari icyo yavuze ku bumwe n'ubudaheranwa yateruye agira ati ubumwe n'ubudaheranwa bushingiye ku mateka yacu nk'abanyarwanda kuko intego ubu ni ndi umunyarwanda kuko tuzi neza iyo tuva n'iyo tujya ati ubu intwaro twitwaza ni ubudaheranwa ubumwe na kirazira maze tukimana u Rwanda yakomeje agira ati kugira ngo ubudaheranwa bukomeze gucengera mu mitima nuko Museke we yakomeza kurasa ku mateka asharira twaciyemo nk'umukecuru uzana inka ni umukina nkuru abantu bibazaho ariko hari abari bameze nka we cyangwa n'ubakiri nka we ariko buhoro buhoro bazahinduka bayizi we abakimeze nka we barahari kuko hari abagifite imitima yinangiye cyangwa hakaba hari ababyeyi bagifite inyigisho mbi zigoreka amateka bakazi gisha abana babo ariko nibakomeza kumva inyigisho z'umwigisho zirana n'ibinyoma umutima wabo uzababwirukuraho kuri maze nabo bagire bati ubudaheranwa bwacu nk'abanyarwanda nicyo cyuhagiro gikwiriye imitima yacu asoza uyu mukunzi atereka mvuge no kuri ruvubura ubu hari abarimo kurangiza ibihano ariko batemera ko bahanwe muti gute buryo wemera ko yahanwe abanemera ko yakosheje ubwo nibwo butumwa twabahitemo kuri uyu mugoroba abanditse mwese arabo dusomeye ubutumwa ari nabandi tutabashije gusomera ubwabo kubera umwanya utabitwe mereye mwese mwarakoze mu cyumweru gitaha ubwo tuzaba turi mu cyumweru gisoza ukwezi kumwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda tuzibanda ku butumwa buvuga icyo ibiganiro byatanzwe muri uku kwezi byabasigiye n'ingamba mubona zikwiye gufatwa kugira ngo hakomeze gusigasirwa ubumwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda
Rwanda. Ibitekerezo byanyu turabitegereje. Mbere yo gusoza reka tumenyesha abakunzi b'umukina nkuru manyobwa ko dusigaye tubashyira kuri YouTube channel ya Musekewe yariyo ikinamico Musekewe ya official inkuru ye kuva mu ntangiriro. Nababwira iki rero ni munyarukireyo mukore subscribe bityo mujye muhita mubona ibice tubashyiriraho bikijyaho mwiyumviye udushya twaranze manyobwa kuva yagera mu isi ya mumuro na umanzi. Abari baduteze yombi namwe mwakoze cyane. Kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Karoli Rwanga.